Ibyiringiro by'abamwizeye. Haleluya! Nagira ngo nkubwire ngo urugamba utinzemo warutindijwemo n'abantu, ariko Imana yavuze ngo nimuhumurize abantu banjye, edobayasi henesitaya, mubabwire ko gutabarwa guhari, mubabwire ko kurengerwa n'Uwiteka guhari. Ntabwo Imana, haleluya, ntabwo Imana ijya yirengagiza uwavuganye nayo. Imana ishimwe, haleluya. Yaravuze ngo sinzakugendamo ideni, ahubwo nzasohoza icyo navuganye nawe. Imana ishimwe, haleluya. Avuga ngo karahari kaba mu ishyamba. Imana ikutekerezeho, Imana ikudisitanse, igutekerezeho, yongere itekereze ko yakuvuzeho, yongere itekereze ko yagusezeranyije urushako, yongere itekereze ko yagusezeranyije akazi, yongere itekereze, igutekerezeho ko yakubwiye ko izakugirira neza, yongere igutekerezeho kuri umwana w'ubugingo. Haleluya, Imana ishimwe. Ndabasuhuje bakunzi bacu bo ku Mugore w'Inkuba TV, amahoro y'Imana abe muri mwebwe. Twongeye kugaruka mu bihe byiza byo gusenga Imana no kuvugana n'Imana. Imana ibaha umugisha. Hanyuma njye ugarutse ni njye Mama Pasi, mazina ni Byukusenge Angelique. Musanzwe munkurikirana kuri iyi TV. Imana ibaha umugisha kudushyigikira ku Mugore w'Inkuba, amen. Hanyuma Data wa twese mwiza rero abampera umugisha bakanze subscribe, abadushyigikiye comment, Imana ibaha umugisha. Abari hafi na kure mbasaba umugisha, bari muri iki gihugu, abari mu gihugu cy'u Burundi dufiteyo inshuti, ndabasuhuje. Abari muri Norvege turabasuhuje namwe. Bari muri Canada, Imana y'amahoro ibaha umugisha. Abari mu Bufaransa turabasuhuje. Abari mu bihugu bitandukanye muri Amerika, ni ukuri turabasuhuje, Imana ibaha umugisha. Turabakunda cyane, turabasengera, ni ukuri Imana ibaha umugisha. Mwagize neza kudushyigikira, n'abataradushyigikira namwe mubikore kugira ngo ubwami bw'Imana bubashe kwaguka. Yego, twagira ngo umuntu wese ujya ubona iyi videwo ajya ayisharinga mugenzi we, twamamaze ubwami bw'Imana. Bibiliya yaravuze ngo nimujye mu mahanga yose, amen, mubabwirize ubutumwa bwiza, hanyuma bazemera bose. Imana ibaha umugisha. Rero ababasha kumva bakumvira, abo bose tuzagabana ku byiza byo mu gihugu, tuzarya ibyiza byo mu gihugu. Imana ishimwe, kubera ko Imana idutegurira ibyiza, ntabwo idutegurira ibibi, itegura ibyiza abantu bazarya kandi bakanezererwa. Imana ihimbazwe. Muririmbyi araririmba wa 22 mu ndirimbo z'agakiza, bavuga ngo igihe cy'isarura gishize abakozi bose bazataha, ngo kandi umwami wabo azabakira, haleluya, ngo ababwire ngo mwakoze neza. Imana ishimwe. Rero wowe udukurikiranye, jya ugerageza byibura ukore neza kugira ngo uzarye ku byiza byo mu gihugu, amen. Kadusengane Imana, mbagezeho icyo Imana yashyize ku mutima wanjye. Mana, mu izina rya Yesu, ndasenze kugira ngo ijambo ryawe ribe rigari muri twe, kandi Uwera wa Isiraheli, umuntu wese udukurikirana umuhe umugisha mu izina rya Yesu. Uturinde kuba ingumba z'amatwi, ahubwo uduhe kumva no kumvira. Izina ryawe rihimbazwe. Nakubwiraga ngo ngera uganze, nakubwira ngo Mwuka Wera we kuri twebwe, nakubwiraga ngo ni ukuri ugire ibintu usobanura ku buzima bwacu. Imbaraga zawe zibe kuri twe, kandi Mwami, buri muntu wese musabiye kumva ijambo, kandi ni ukuri akagera ahava n'ahagera, izina ryawe rigahabwa icyubahiro. Uri igiti cy'inganzamarumbo, uri isambu itarumba. Jya nkubwira ngo uri umwungeri mwiza utaragirira ibihembo, igihe cyose witwa Imana. Ni ukuri uri Imana batandika ngo imvura nibwo bajye kuyanura. Uwera wa Isiraheli, nakurarira akaganguza ubane natwe muri iki gitaramo cy'ijambo ryawe mu izina rya Yesu. Mwuka Wera abe muri twe, kandi Mwuka Wera tubere umuyobozi. Sinamenya ibyo abantu bashaka, ariko wowe urabizi. Mu izina rya Yesu Kirisito wa Nazareti, utwemerere rero bibe mu bushake bwawe, ntibibe uko dushaka. Izina ryawe rihabwe icyubahiro, amen. Imana ishimwe. Nari ndimo mbwira abantu, babwira ngo ni ukuri gusenga Imana bikwinjiza mu bihe byiza. Gusenga Imana isohoza isezerano. Gusenga byonyine bijya byimura imisozi itabimenye, amen. Gusenga bijya bimeze igiti cyari cyarumye kikongera kigashibuka kikabaho. Imana ishimwe. Gusenga byatumye Aburahamu yiringira, abona Isaka. Haleluya! Ku myaka yari agize, ntabwo yumvaga ko bitagishobotse, ariko imbere y'Imana zose birashoboka. Byatumye abona Isaka. Gusenga byatumye Mose ava mu kato igihe yari ari ku nkombe. Imana ishimwe. Ariko Imana imwohereza umuntu ufite imbabazi. Imana ikunyohereza umuntu ugufitiye imbabazi. Imana ishimwe. Haleluya! Imana itugirire neza. Gusenga bijya bihindura ibihe, bijya bihindura ubuzima, ukabasha kwambara bitashobokaga. Gusenga bijya bituma, haleluya, intambara uhagazemo, gusenga byimura imisozi. Haleluya! Nagira ngo nkubwire ngo gusenga ku distance enesitaya, gusenga bituma ugira imbaraga z'ikindi gihe, bituma ugira imbaraga z'umutima. Gusenga, haleluya, bijya bituma ubasha kurama. Mana ishimwe. Gusenga konyine gutanga urubyaro ukabyara. Imana ishimwe. Gusenga, haleluya, gusenga rata bituma ugira amahoro yo mu mutima utari uyafite, mama. Gusenga, papa, bituma ubona akazi wari umushomeri. Gusenga, haleluya, gusenga wambara impeta. Imana ishimwe. Waravuganye n'Imana. Haleluya! Icyangwa ukamenya ibihe byiza byo gusenga. Amen. Kadusomane ijambo ry'Imana riri mu gitabo, Imana ishimwe, riri mu gitabo cya Yesaya. Ntabwo njya kure. Kadusomane Yesaya 40. Haravuze ngo: "Nimuhumurize abantu banjye, mubahumurize, niko Imana yanyu ivuga. Muvuge ibyururutse imitima y'ab'i Yerusalemu, mukomere, muhabwire ko intambara zaho zishize, kandi yuko gukiranirwa kwaho hakubabariwe, n'ibyaha byaho byose ko habihaniwe kabiri n'Uwiteka." Imana itugirire neza. Bibiliya iravuga ngo dutere abantu ubwoba, iravuga ngo muhumurize abantu ibyururutse imitima, mubabwire ko, haleluya, Imana ishimwe, muhumurize abantu ibyo, muhumurize abantu banjye, mubahumurize, niko Imana yanyu ivuga. Muhavuge ibyururutse imitima, habwire yuko intambara zaho zishize. Amen, haleluya! Umva uko ijambo rivuze. Riravuze ngo muhumurize abantu, haleluya, mubabwire yuko mubabwire ibyururutse imitima. Narinzanywe no kukubwira ngo Imana iri kumwe nawe. Haleluya! Narinzanywe no kukubwira ngo icyaguteye ubwoba, haleluya, Imana iravuze ngo tubahumurize, intambara zirashize. Haleluya! Intambara z'urugo zirashize. Haleluya! Ngo ibyaha byabo harabihaniwe kabiri n'Uwiteka. Haleluya! Mubahumurize, muhumurize abantu banjye. Nayo nje kukubwira ngo Imana iguhumurize muri iri jambo. Imana ya Isiraheli ihumurize uwo mutima wawe. Imana ya Isiraheli ihumurize ubwo burwayi bwari bukurembeje. Imana ya Isiraheli iguhumurize muri urwo rugo wabonaga bitazakunda. Imana ishimwe. Haleluya! Ntabwo Imana ihora ivuga ibyago gusa. Imana ijya ivuga n'ibyiza, ijya ivuga n'ibyo izatugirira, ijya ivuga n'ibyo izakora. Imana ishimwe. Bibiliya ivuga ngo muhumurize abantu banjye. Ntabwo ivuze ngo mubabwire ko urugamba rwakomeye, iravuze ngo muhumurize abantu banjye. Narinzanywe no kukubwira ngo haracyari ibyiringiro, haleluya, yuko igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka. Imana ishimwe. Haracyari ibyiringiro yuko iyo avuganye nawe izakugirira neza. Imana ishimwe. Haracyari ibyiringiro, Imana ituganze, yuko, haleluya, ako kazi wabonaga bizarangiye. Ariko Bibiliya iravuze ngo duhumurize abantu. Ongera uhumurize umutima wawe, ubwire ngo tuza, kubera ko Uwiteka aravuga ngo niduhumure. Niba ufite urufunguzo rw'ibizaba. Umuntu yakubwira ngo ni njyewe ukugize, akakubwira ngo nimpfa ntacyo uzimarira, ariko nagira ngo nkubwire ngo haleluya, humura, umuntu ntacyo yakumarira Imana itafunguye. Umuntu ntaho yakwambutsa Imana itakwambukije. Umuntu nta kigeragezo yagutambutsa Imana itakigutambukije. Nakubwiraga ngo humura, kuko ijambo riravuga ngo nimuhumurize abantu banyu. Mana ishimwe, haleluya. Mubahumurize rwose, mubabwire ibyururutse imitima. Enestaya gide fo era hedo baya sinima enestaya. Imana ishimwe. Mubabwire ko gukiranirwa kwabo hakubabarirwa, kandi ibyaha byabo ngo barabihaniwe kabiri n'Uwiteka. Imana ishimwe. Narinje kukubwira ngo haleluya, ubane n'Imana neza gusa, kubera ko umuntu yaguhinduka mu gitondo, akaguhinduka nimugoroba, ariko Imana itajya ivuga ngo yivuguruze, ntabwo ijya iguhinduka. Amen. Niyo mpamvu enesitayo nakubwiraga ngo humura, ibyiringiro by'Uwiteka biracyahari. Nakubwiraga ngo komera, haleluya, Imana ishimwe, Imana iracyari mu ruhande rwawe. Nakubwiraga ngo nubwo abantu bagutera umugongo bakagenda, Imana ijya ibana nawe, ijya ikurinda ukaba amahoro masa, ijya ikurwanira ikakuvuganira abantu badahari. Imana ishimwe, haleluya. Niyo byiringiro by'abamwizeye, haleluya. Nagira ngo nkubwire ngo urugamba utinzemo warutindijwemo n'abantu, ariko Imana yavuze ngo nimuhumurize abantu banjye edobayasi henesitaya, mubabwire ko gutabarwa guhari, mubabwire ko kurengerwa n'Uwiteka guhari. Ntabwo Imana, haleluya, ntabwo Imana ijya yirengagiza uwavuganye nayo. Imana ishimwe, haleluya. Yaravuze ngo sinzakugendamo ideni, ahubwo nzasohoza icyo navuganye nawe. Imana ishimwe. Bibiliya iravuga ngo muhumurize abantu banyu, mubahumurize rwose, mubabwire ko gutabarwa guhari, mubabwire ko kurengerwa guhari, mubabwire ko kuvuganirwa guhari. Haleluya, Imana ishimwe. Wakiringira umuntu, wakiringira umugabo washatse, ariko ndagira ngo nkubwire ngo iringire Uwiteka wenyine, kuko umugabo washatse arapfa akagenda wenyine, umugore washatse arapfa akagenda wenyine, umwana wabyaye, haleluya, arapfa ugasigara wenyine, cyangwa ugapfa ukamusiga. Ariko iyo wiringiye Uwiteka, Bibiliya yavuze ngo abasi ngo biringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni, ngo uyu musozi ntubasha kunyeganya, ngo igihe cyose uhari uhora uhamye iteka. Haleluya, haleluya. Iringira Uwiteka wenyine, iringira Imana yavuganye nawe. Haleluya. Nakubwiraga ngo ongera, ongera, ongera. Dawidi arangije kwitegereza asanga Imana imufitiye urukundo rutagira akagero. Icyo gihe ngo yabaga mu ishyamba, haleluya, aragiye intama, ari umuja kwa se, ariko kuko Imana yari imufiteho umugambi, ngo imurinda kuribwa n'intare, imurinda kuribwa n'idubu, iramurinda, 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 aba amahoro masa. Hene sitaya gide fo era. Nagira ngo nkubwire ngo ikikurinda ntaho cyagiye. Imana niyo ibasha kurinda kuruta uko abantu bakurinda. Imana niyo ibasha kubeshaho kuruta uko abantu bakubeshaho. Umuntu yakugaburira none, ejo akabigucyurira. Haleluya. Umuntu yakubwira ngo ngwino nkwambike, ejo akabigucyurira, ariko Imana njya nyibwira ngo ma uri Imana itanga umugisha, ntugaruke kuwambura umuntu. Mana ishimwe. Dawidi ngo aba mu ishyamba, ariko Uwiteka aravuga ngo mba nabonye umwami kwa Yesayi, jya kumwimika, abwira Samweli ngo uzuze ihembe amavuta. Haleluya. Hari igihe amarangamutima akwerekeza ku cyo Imana itakubwiye. Haleluya, Imana ishimwe. Hanyuma Dawidi, Yesayi ngo asohora abahungu be bose b'ibihagararo. Amaze kubasohora, haleluya, Uwiteka aravuga ngo bose ni abaganya. Yari yaritoranyirije ka kandi kaba mu ishyamba. Hari igihe abantu baguciraho iteka, bakabona ngo ntacyo uzamara. Hari igihe abantu babona, umva, babona nta kamaro wagira, ariko Imana ikureba nk'umunyamumaro, Imana ikureba nk'umunyamugisha, Imana ikureba nk'uzaba ukomeye, Imana ikureba nk'umuntu w'agaciro. agaciro. Nagira ngo nkubwire ngo wikisuzugura. Haleluya! Mu rugamba utinzemo wikisuzugura, mu ntambara utinzemo wikisuzugura, kuko Bibiliya iravuze ngo nimuhumurize abantu banjye, mubabwire ibyururutse imitima. Mwibabwire ibibakanga imitima, ahubwo babwire ibyururutse imitima. Babwire ko kuba gutabarwa guhari, babwire ko intambara zirangiye, babwire ko ibibazo bishizeho. Haleluya! Yene staya gide fo era hedo baya sinima enestaya. Niko ijambo ridistance rivuze, riravuze ngo mubwire abantu banjye, mubahumurize, mubabwire ko intambara zishize. Haleluya! Hari igihe uba mu ntambara ukabona ntizizarangira. Hari igihe usengera urugamba, aho kugira ngo rurangire rugakomera. Ariko ijambo riravuze ngo mubahumurize, mubabwire ko intambara n'ibibazo bishizeho. Imana itugirire neza, niko Bibiliya ivuze. Imana ishimwe. Hanyuma Dawidi yes, Imana ibwira Samweli ngo nabagaye. Arabaza ngo mbese nta kandi, nta wundi usigaye? Haleluya! Nagira ngo nkubwire ngo Imana ikuza amazina, Imana ikuza uko usenga, Imana izi uko uryama, Imana izi uko ugenda. Nagira ngo nkubwire ngo haleluya, Imana ishimwe kandi Imana ituganze. Nagira ngo nkubwire ngo ubwoba bw'ibihe bwiguteza yuko Imana icyo yakuvuzeho yakibagiwe. Imana iracyakibuka icyo yakuvuzeho, iragikurikirana. Imana ishimwe, icyo yakuvuzeho irakirinda. Enesitaya, Imana ituganze. Hanyuma ngo arangije arabaza ngo nta kandi? Avuga ngo karahari, kaba mu ishyamba. Haleluya! Imana izi n'aho tuba. Imana ishimwe, izi aho utuye, izi aho ukorera, izi uko ugenda, izi uko utwara imodoka. Haleluya! Irabizi, ira distance enesitaya, irabizi. Izi ko uri umukiranutsi, inazi ko uri umunyabyaha. Ibyo byose irabizi, kuko ijambo ryarambwiye ngo n'agashishi k'umukara kari munsi y'ibuye ry'umukara ibasha kukitegereza ikakamenya. Yamenye Dawidi ari mu ishyamba, imumenya atagira umuvugizi wamuvuganira, kuko nyina yari yaragiye kuba umujakazi kwa Yesayi mu gikari, ariho bamujugunye. Ariko Imana ishimwe, ijya idutegurira ameza mu maso y'abanzi. Haleluya! Imana ijya itegura ameza. Imana ishimwe, wowe ubona byararangiye ikagutegurira ameza. Imana ishimwe, haleluya. Avuga ngo karahari, kaba mu ishyamba. Imana ikutekerezeho, Imana ikudistance igutekerezeho, yongere itekereze ko yakuvuzeho, yongere itekereze ko yagusezeranyije urushako, yongere itekereze ko yagusezeranyije akazi, yongere itekereze, igutekerezeho ko yakubwiye ko izakugirira neza, yongere igutekerezeho kuri umwana w'ubugingo. Haleluya! Imana ishimwe, haleluya, haleluya. Ngo arangije, amen, ngo aravuga ngo ntabwo turi bujye ku meza kataraza, mugatumeho. Imana igutumeho, igutumeho umuntu w'umugisha. Haleluya! Igutumeho umuntu w'umumaro. Imana ishimwe, kuko Imana ifite abantu b'umumaro kandi Imana ifite abantu b'umugisha. Imana ishimwe cyane kandi Imana itugirire neza. Haleluya! Yesu enima efo edra, Yesu ahimbazwe cyane. Enestaya, niko divoyasi Imana ivuze. Hanyuma vuga ngo nimuhumurize abantu. Nakubwiraga ngo humura, nturebe, ntuterwe ubwoba n'iminsi n'ibihe, witerwe ubwoba n'ahantu uhagaze, witerwe ubwoba n'ikigeragezo utinzemo. Banza urebe ngo mbanye n'Imana neza? Mbese icyo yavuze izagikora? Icyo yavuze izagisohoza? Icyo yavuze, haleluya, iracyagitekereza. Imana ishimwe. Nagira ngo nkubwire ngo Imana ntijya yibagirwa. Abantu bakwibagirwa, ariko Imana ntijya yibagirwa. Imana ishimwe. Reka nkubwire ngo abantu bagutera umugongo, ariko Imana ntijya idutera umugongo. Imana ihora izirikana, irazirikana, izirikana urushako, izirikana urubyaro, izirikana ubukene urimo, izirikana intambara uhagazemo. Henasitaya gidefo, izirikana edobaya sinima, izirikana. Haleluya! Amahembe yahagurutse irazirikana ikayakurinda. Haleluya! Igenda itwambutsa, ikakwambutsa igikombe cy'uburozi, igenda ikwambutsa, ikakwambutsa mu kazi bavuze ngo urataha, igenda ikwambutsa ikaguha gusinya kontara wari. Utazemera. Imana ishimwe, igenda ikwambutsa imisozi. Niyo mpamvu Bibiri iravuze ngo: "Muhumurize abantu banjye." Enesitaya gide fo era, humura, haracyari ibyiringiro. Kwiyavuganye nawe ariyo kwizerwa. Haracyari ibyiringiro ko Imana igitabara abantu badahari. Haracyari ibyiringiro ko aho ubona byanze, Imana ijya ivuga ngo biremeye. Imana ishimwe. Nagira ngo nkubwire ngo haracyari ibyiringiro. Imana igiremo amahirwe aho ubona yarangiye, igiremo amahirwe aho ubona wowe bitacyemeye. Imana ishimwe. Nagira ngo nkubwire ngo humura, enesitaya, witerwa ubwoba n'abantu. Tuzi ukomere, enebo asi enevo, tuzi ukomere, kubera ko Imana ishimwe, Imana iri mu ruhande rwawe. Nakubwiraga ngo amahoro y'Imana abane nawe. Mana, mu izina rya Yesu, ijambo ryawe riravuga ngo duhumurize abantu bawe, tubabwire ko intambara zishize. Nababwiraga ngo uracyari Imana ikora, nababwiraga ngo uracyari Imana itabara. Hari igihe kimwe amaboko y'abantu ajya aturekura, ariko yawe akaturamira. Hari igihe kimwe, Imana ishimwe, abantu bajya babona ko bitazemera, ariko imbere yawe bikemera. Hari igitondo kimwe, Imana ishimwe, wigeze guha, haleluya, Imana ihimbazwe, Salomo ubwenge. Uramubwira ngo, aramubwira ngo saba icyo ushaka cyose. Arakubwira ngo ngusabye ubwenge. Haleluya. Icyama abantu bawe ukabampera ubwenge, kuko ubwenge bubasha kubageza ku mugambi wawe. Hanyuma urangije umuha ubwenge, uramubwira ngo usabye ikintu gikomeye. Natwe turasenze ngo uduhe imbaraga zo muri iki gihe, kandi kubera ko imitima y'abantu uvuganye natwe ko yurutse, intambara zikaba zishize, haleluya, gukiranirwa bakubabariye. Imana ishimwe. Nakubwiraga ngo uganze mu mitima yawe, kandi Uwiteka we wakubwiraga ngo umurengere, umurengere, wakubwira ngo umutabare, umutabare, wakubwiraga ngo ni ukuri wimure imisozi, uyimure, wakubwiraga ngo umurwanirire, enevo edestaya gide fo era, urakarama. Enesitaya, ndagushimiye kuri Imana ijya yumva gusenga. Uri Imana, uri Imana itabara, uri Imana itivuguruza mu cyo wavuze, uri Imana irinda umugambi wawe, ukawurinda, ukarinda n'uwo wawubwiye. Imana ihimbazwe. Nakubwiraga ngo buri muntu wese mu rwe ruhande, hedobaya sinima era, abone ineza yawe kandi abone ugukomera kwawe. Henesitaya, abone kuri Imana igira neza, abone kuri Imana iruhura, abone kuri Imana, haleluya, yomora inguma, abone kuri Imana, haleluya, ijya ivura inkomere, amenye kuri Imana. Imana ishimwe, idufiteho umugambi muremure. Urakoze Nyiribihe Imana. Ndagushimiye Data wa twese mwiza, ndagushimiye kuri ubwugamo bwacu. Icyubahiro cyawe ni ikiganze, mu izina rya Yesu, amen.